amazina yanjye nitwa MC Brian ni iby'agaciro kenshi kuba ndi imbere yanyu muri iki gikorwa cyiza cyane ku nshuro yayo ya mbere tugiye gutanga awards arizo za Hyper Football Awards muri mwanya rero tugiye gukomeza igikorwa cyacu duhemba mu cyiciro cya kabiri awarding men's category in second division reka rero atubwire ninde wegukanye award mu bakinnyi bakina mu cyiciro cya kabiri mu bagabo nyirwe umukinnyi utwaye igihembo muri men's player of the season division 2 ariwe umukinnyi mwiza mu cyiciro cya kabiri mu bagabo ni YAFESI MUBIRU YAFESI MUBIRU reka rero dusabe waje hagarariye Sunrise yegere imbere afate award ya YAFESI MUBIRU Congratulations to YAFESI MUBIRU. He is the best player of the season in the second division. Muri mwanya rero tugiye guhemba umutoza witwaye neza muri second division, the best coach of the season in the second division. Reka rero twongere tumusabe atubwire uwatsindiye award nk'umutoza mwiza muri second division. Watsindiye igihembo muri men's coach of the season. Division 2 akaba ariyo umugabo wahize abandi mu batoza mu cyiciro cya kabiri akaba ari SENINGA Innocent Nanone rero amashyi menshi cyane kuri SENINGA Innocent akaba ariwe mutoza wahize abandi mu cyiciro cya kabiri hanyuma rero ndabasabye ngo mukomeze mudukurikirane kuri social medias na Hyper Football Awards reka twegere ngo dufate ifoto y'urwibutso abatsindiye awards mwese nababwiraga rero ngo mukomeze mudukurikirane kuri social medias na Hyper Football Awards tuzakomeza gukora Congratulations to YAFESI MUBIRU. He is the best player of the season in the second division. Nanone rero amashyi menshi cyane kuri SENINGA Innocent akaba ariwe mutoza wahize abandi mu cyiciro cya kabiri.